akamaro, ziragufasha ukirinda zimwe mu ndwara zimwe na zimwe ziterwa n'umwanda nyine wibika mu gitsina rimwe na rimwe. Ibyago se sinumvisha, ahubwo muduhe imiti Ahubwo twitaye. ikindi kintu nabongeraho mutarataha ni ku ndyo. Indyo yuzuye muyiteho cyane. Indyo yuzuye ntabwo ari kuriya ngo amafi, inyama. Ushobora kugura indagara za 200, ndabizi mwese mu nzoga. Ugura indagara za 200, umufungo wa dodo, uba uriye indyo yuzuye, yuzuye neza. N'udushyimbo. Eh. None si ubwo kuvuga indyo yuzuye ni ugufata isahani nini y'urupara tukuzaho ibiryo ukayipanga? Oya, ntabwo ari ukuyipanga, ni ugushyiraho ibiryo by'amoko yose: ibitera imbaraga, ibirinda indwara n'ibyubaka umubiri. Kumva aho byumva, none se warwaye sida kandi gute, kandi numva wumva indyo yuzuye? Ni ukurinda, ni ukunganira nyine kugira kugira ngo ngo ya miti. Agakoko kawe gakire. Ahubwo se muga? Ariko uri muganga. Yego. N'abagore Ni barabasiramu? uko utumva we. Wapfa, abagore ntabwo babasiramura. None bo babigenza gute? Icyo umugore we aba asabwa ni ukugira isuku. Ni nyine kugira isuku yo mu gitsina nyine, akajya yitaho. Njyewe muvuze n'igitsina biranansetsa, mujya mureka kubonera isoni. Ntacyo ufite. Igitsina se ndagifite. Mbese ubwo uzaza kwisiramuza ugira isoni zimeze ujya tuzakwambika. Naraje bitewe nyine na sida. Erega sida mujye mutwana igira n'umushiha, hari ukuntu kuzamukana. Ikindi kintu nabagezaho nyine nk'abarwayi nyine bacu tuba turi kwitaho, ikindi nyine nababwira, mujye nyine mwiyitaho. Nimba nyine umuntu agucyuriye ko urwaye sida, ntukajye urakara cyangwa se ngo uhitemo nyine ngo kwiyahura, ngo ubwo ntacyo umaze. Ndabizi benshi barabigerageza. Ujye wiyakira n'ubundi, winywere imiti uko bisanzwe, wirire indyo yuzuye, ubuzima bukomeze n'iminsi ibashe kwiyongera. Nabigucyurira ukanga kunywa ya miti, ukiheba nyine ngo n'ubundi nzapfe ntacyo maze, Icyo nta kintu yashakaga uzaba ugezeho. kugeraho. Nimba ari intego ufite, izaba irangiriye aho ngaho. Nimba n'umuryango wawe bagukeneye, bakubure, usanga nyine biteje agahinda mu muryango. Nose Ujye muka mu ikibazo. byihanganira. Yego, baza. Iyo unyweye imiti neza, sida irakira. Allo? Ese uri? Banguka, banguka, ndagukeneye cyane mu rugo. Ndi kukubwira ngo intesha y'iminota 30 utaranyita, umenye ko ibyanjye nawe birangiye. Gira vuba, ndagukeneye cyane ku gitabo. Kanari. Sida ntabwo ikira. Igabanya. Sida ntabwo ikira, ubukana nibwo bugabanyuka, n'ibyuririzi nyine biterwa na sida bikagenda nyine bigenda gake gake. Ubu ngubu n'umwuzukuruza wanjye nawe azavuka arwaye sida? Wapi, ntabwo umwuzukuruza wawe azavuka arwaye sida. Sida ubundi biterwa wenda n'urugero, umugore wawe nyine wenda umuteye inda, we nyine ubwo arayifashe, si umuteye inda, ubwo nyine afashe sida. Ariko nyine wa mwana azabyara ntabwo azaza afite sida, kuko nyine azamugezaho kwa muganga tumubyaze nyine. Abaganga babaye bamukurikirana nyine neza. Amaraso nyine ubwo wumva ntabwo Bagatangira azaba kumuha imiti akiri yahuye, umwana. ntabwo azarwara, ntabwo umwana azarwara sida. Turabimenye. Njye niko ibibazo byarangiye. None se imiti murayiduha cyangwa ntayo? Turayibaha. Y'ubugari. Ndetse n'udukingirizo muratujyana. Udukingirizo. Ifu y'igikoma. Kuko numva muri kudutuma ubundi kubikora mwahuriye. Oya, rese mwabuze ko mudushaka. Njye nta dukingirizo nshaka, yabwiye ko ndabanza. Batureke. Abadushaka bazabasanga mu mudugudu. Genda dushaka, ndataha n'utahanye. Reka mbabwire impamvu. Najya kugafata ku Ahubwo mujyanama. urumva wigize umujyanama w'ubuzima. Yewe, utwanjye ndataha n'utahanye wa. Mushake mbabwire. Reka kumva inyigisho nawe. Kubaha agakingirizo ntabwo ari ukuborohereza kujya kwishora mu mibonano mpuzabitsina. Hari igihe umuntu nyine abishaka, kwifata nyine bikamunanira. None se undi agakingirizo, none niba utagiye ugakoresha imibonano mpuzabitsina, wakarya? Oya, ntabwo ari ukukarya. Agakingirizo ushobora nyine kuba wabishatse nyine, kwifata nyine bikakunanira. Watarira. Uragafata ukagenda nyine ukagakoresha. Ntabwo turi kubohereza kugakoresha nyine ngo mujye mubikora buri munsi. Hari igihe nyine umuntu kwifata bimunanira, byanze nyine akumva abishaka. Kandi ukareba ko wakambaye neza, wahageje nyine, wagejeje ahantu hose. Kandi umuntu uzaba afite imbogamizi zo kukambara azatugeraho nk'abaganga. Kambara kose. Tubimwereke uko bakambara n'uko bagakoresha, nimba hari ubifitemo imbogamizi mukagakoresha cyangwa Ubwo se mugabo ufite gatoya ko yose kose kajya. Baby, warakaye nawe ugira ngo urabibona. Umunsi warakajwe n'iki? Ibintu ndimo kumva ngo usigaye uri igihehesi. Baby, barambeshya. Ibigore n'ibikecuru byose uraparama, nta na kimwe uhakanira. Se baby, abo ngabo ni abanzi b'ibyiza. Reka ngira ngo nawe urabibona. Abo ngabo nyine ni abadashaka ko ntera imbere. Se Nibyo, baby, si ntabwo byo. n'ukuntu banyanga. Nibyo, si byo? Baby, ntabwo ari byo, barambeshyera. Hani bro, Wimfata. warakaye. Nakubwiye ngo wimfata. Subira kare mwana. Ibintu ndimo kumva biri kunsa abantu benshi benshi benshi, usigaye warabaye umupfubuzi w'abakecuru. Baby, urumva nabikora kweli? Ibyo bintu ntabwo nabikora pe. Ibyo bintu ntabwo nabikora, ngira ngo nawe urabizi. Muzaze, ibyo byose tuzabibahugura, tubereke uko bagakoresha n'uburyo nyine kagufasha. Ariko njyewe mfite ikindi kibazo. Mwavuze ngo ibintu byo kwisiramuza, njyewe ndabisabira pe. Ibintu bya sida, niyo mwateka amazi agashirira nyine, nkabona ko amazi yashiririye acyuzuye, ntabwo nabyumva neza ahubwo. Okay, inama irarangiye, igihe kiri kwihuta, tugiye kwita ku bandi barwayi. Rero munsanga aho bafatira imiti, mbahe imiti vuba, twite ku bandi barwayi. Kuko utayivuze. Nayo turayibaha. Agakingirizo. Byose. Byose murabihabwa. Bakaguye gukuragana Ukurikire agakingirizo. muganga. Twagiye. Siko mbona we wagira ngo ni Mazi ntabwo ari gahandi cyane, turi koga ducuramye. Ibyo ni ibintu birenze mu mwana. Birenze umuntu umwe, kabiri, gatatu, bane, batanu, batandatu barakwanga, baza babimbwira. Come on, baby. Ah, winkoraho, nakubwiye ngo winkoraho. Baby, baby. Abo bantu uri kubabona ibintu bari kudukorera. Bo tubikukora bararambwira ukuri. Baby, ngabyo ngibyo reka tubireke. Baby, ibyo bavuga ni ukuri, ariko nyine nabo bararengera. Aho pe, ndagusaba imbabazi, wirakara cyane, sibyo se? Please, Be, nibyo. Forgive me. Nibyo. Baby, ndagusaba imbabazi. Baby, bitekerezeho pe, bitekerezeho cyane. Ibyo bintu bari kumbwira nibyo cyangwa si byo? Baby, nibyo, ariko nagusabye imbabazi, sibyo se? Byabaye byarabaye, nta kintu nabikoraho. Ariko basi urambabariye? Baby, rega nanjye sinjye pe, ni Kigali kibi ngenderamo. Njyewe umuntu wari uri nawe, wa musore wampaye akazi nyine wanyakiriye, urumva ntabwo waba ukigera mu kazi ngo umwice, sibyo se? Rero nyine imico yakoraga nanjye nayikomereje, birangira nyine nisanzemo aho ngaho. Ariko nizeye ko wambabariye. Nakubabariye, ariko wumve ko bimbabaje. Ariko pe, kugira ngo nyine ushimishe ubibone, niciye amande, ngiye gusohokana ahantu harenze cyane. Ngiye gusohokana ahantu harenze cyane, ngiye ngo nawe uzabibona, uzishima. Ahagana? Gisenyi, niba ngombwa tuzagenda Dubayi. Nta kibazo nyine, kuba kuboneye cyane ko Ndahari basi, numva rero ubu niwo nkunda cyane, naho ubundi abandi barabeshya, abandi bose ni abayega. Nari niguriye. Gura imyenda muko, gura imyenda. Gura sha. Gura imyenda. Gura. Gura imyenda, gura imyenda, mu myenda ni 500. Mukobwa nakuku. Ese muri kumbaza iki? Agira sha. Gura imyenda, gura imyenda, imyenda ni 500, uri kuyigurisha 500? Iyi ni 10. 10? Ye. Igiceri se? Oya da. Se ubundi muri abarwayi bo mu mutwe mu kihe kibazo? Inoti. Kandi uyu aka gapira kanditseho ngo uyu nguyu afite amafaranga. Binyanditseho. Kare ako kamukwira. Uri kubona? Ndebe nyine. Uri kubona? Wambara na gutya. Gura n'uru rukweto. Urukuru ugasanga uri rukweto narwambara. Bajya ubanza inkweto kugira ngo urebe inkweto. Uzaza. Oya, aka gakweto urumva wakagurira umusheri wawe. Chéri, ubu bubozi chéri. Rero rukweto zaza wicunira maje. Usiko mwajya mwarwaye mu mutwe. Yego se, reka reka. Arimo aradutuka. Arimo aradutuka. Kandi ubu si umuntu uri kudutuka, tuje kumugurisha imyenda. None se kano gapira ntabwo wagashyira? Oya, harimo n'akantu. Oya, urumva uyu mupira ubaye udaterwa inda niyo gufata umupira wagutera inda. Oya, nta kundi nyine tugiye gusohokera abantu nyine kugira ngo twakomeza, sibyo? Nta kibazo rwose kumama, ariko be ndagusezeranya ko bitazongera, sibyo se? Ntabwo bizongera. Icyo ni cyo cya mbere nongeye kubyumva. Be ntabwo bizongera. Nta kibazo nyine, igenda witegure, turaza guhurira nyine, uransanga mu gipangu iwanyu. Mbese ni kubwiye ko nshaka inda cyangwa nawe uzabantera inda? Unene, ntabwo ufite umugabo ushobora kugira. Agusha ntabwo wagira. Nanjye. Jose, aho ujya ubanza wirebe nurangiza undebe. Uri kubona? Dore igihe cyawe tuba duhagaze. Ma. Ibyo nafunze. Ma, iyi niyo pantaro y'abantu uramenye kugurishe ubaye ufite nk'umusheri wawe ayamba tayari. Ah, umuntu uri kuvuga uri kumuzi, wamumenye chéri. Ngiye kuvuga chéri wawe. Reka turebe. Kuvuga. Ureba iki karabo ahubwo ndibutse. Reka ngende mpamagare papa kuko nzi neza ko mwigeze no kumwiba. Iyi myenda ni mishya. Oya, mugaruke mbabwire, mugaruke. Kiramfashe. Bari umucike. Ndabizi neza mwibye papa. Reka nkubwire. Urambwira iki? Urambwira iki? Reka nkubwire. Umbwira iki? Araswira. Ko bizi ese ubundi kuki mbaburira iyo mbanze nkamuhamagara ahubwo akabasanga, ariko n'ubundi arabafata, ndabizi. Komera. Waje kwenda icyaha? Naje kwivuza. Nakoze ibintu none byarangarutse, naje kureba ko nyine kabaye. Waratwite? Mbese ntabwo nabyemeza ngo naratwite kandi ntarabonana na muganga ngo amubwire. Ubwo se wowe waje kwenda iki? Yewe se. Eh, Chéri w'umuganga ahangaha naje kuvuga. Chéri w'umuganga? Naje. Ese Gafifi, nkawe ukundana n'umuganga koko? Ngende Gafifi. Mbese ubwo ari bukubonere umwanya? Bose urabona ndi umusore mubi? Ubwiza bwawe bugaragarira he? Hmm? Bugaragarira he? Ikirere, mfite amafaranga. Amafaranga se nibwo bwiza? Oya. Mbese ugiye kumunyangisha mpaye? Mbese ubwo arakubonera umwanya? Agiye kwita ku barwayi. Kandi wumve. Mbese ko waje mu masaha y'akazi kandi? Umva, abakobwa b'inshinzi b'aha ngaha bafite umushiya uko batwise. Ipi, nta mushiha mfite kuko Turakunda. ntabwo bamfashe ku ngufu. Turakundana. Nabikoze mbishaka. Turakundana we.